Fata feri comedy twaye. Ubona hano nibyo koko uri gutegura ubukwe, agiye kugushaka. Baza ntwererano ndayifite, niba unyemerera 100,000. Ariko ikintu nkwifuriza ni ukutizera intwererano yo hanze. Banza ushake budget ijyanye n'ubukwe bwawe bwose, intwererano ize nyuma, sibyo? Ako kantu, ako kantu. Intwererano ubundi iza nyuma ya byose. Nagatekerejeho kuva ngitangira kumukunda. Nagatekerejeho. Hanyuma umaze kubona amamiliyoni angahe rero kugira ngo Ubu size intwererano izaze yunganira? Ariko wowe niyo ubu intwererano yagura ubukwe bwaboneka yo ku giti cyanjye yawe, ku buryo n'intwererano itaza ubukwe wabucyura. Wenda ngiye ku giti cyanjye mfite 300,000. Urumva, muri ayo 300 nari ndi guteganya yuko nzafata wenda nuntwerera nk'40,000 cyangwa 100 cyangwa se nk'ayo. Niyo byabura, intwererano ikazabona ikindi gihe. Sibyo? Ufite nk'abantu n'inshuti zawe zizagera mu 5000 se, ku buryo wenda wakizera yuko buri wese azanye nk'igiceri cy'100? Izo ntabwo zabura. Wabona nk'5000. Ntari, ntabwo nazibura rwose. Hari i Kigali umugore yambwiye ngo afite inshuti. Muri abo bose ntabwo bazaba mutwe mwese ubwo nkawe. Uburyo niyo bazana n'igiti cy'10, amafaranga byose utayabura. Yagwira. Yagwira. Oh, rero icyo nicyo cya mbere. Ubundi abantu nibo ba mbere, naho ubundi Nose badahari ntabyihorera. Noneho rero iyo mbonye urahira, ndavuga ati ushobora no kugira n'imbere y'uko ya wa wundi ukubwira ngo ngibi biranditse, bisoma bikurikirana, ugasanga biragucanze kubera ko Ahubwo ikibazo ntabwo nigeze Ikiza barabigusomera. Barabigusomera. Ugasubiramo. Ahubwo bashobora kubigusomera ugahita ubyibagirwa, watangira kuvuga ukavugishwa ngo cyuma, ngo gutera hano. Ubundi nimba akubwiye ngo nama uburozi, tuzajya hamwe tubusangire, tugendere rimwe. Nta bwanga. Nta bwanga nanjye nzabwanga. Nziyahura waba ubaye ikigwari, ntabwo waba ubaye umugabo. Nankura iryinyo rimwe nanjye nzahita nimukura, twese tumere Tumere kimwe. Mapengu. Kubera ko twese Ako kantu. Ahubwo rero kamwereka. Ubu dore mfite amenyo atatu yavuyemo yahangaha gutya mu gihe uwagendaga amukuramo nawe atatu. Oya. Ubukwe ntabwo bwazagera twese turiza wenda turi. Ibyo ngibyo uyamukuye aka kanya ntabwo mwakongera mwahita mubana. Ahubwo noneho nimuzabisezerana, uri mukuye mubana mwarabisezeranye, nta kibazo, kuko n'ubundi yahita asubiza inyuma ya videwo mwakozereye mu bukwe, agahita yumva ko ibyo bintu byabaye, urumva? Dusezerana nta nkura amenyo nzayakura. Twese tumere kimwe. Mbese ikintu azajya akora nanjye icyo nzajya nkora azajya agikora. Mwese mukagira gute? Mukumva bimwe. Reka rero ubu ngubu dore nari ndi kubona nyezi na za message. Aho ubu message yakubuze. Reba nk'aka ngaka. Muracyari ku makayi. Gushira ngo ndagukumbuye cyane, ngo basi wampaye umwanya tukavugana. Ahubwo Reka mbe ngeze mu rugo. Amaze kuba umusore bwabo bwabavuyemo. Erega ubu ngubu urangiye kuba papa w'abana. Papa w'abana. Ubu mu kanya ejo bundi muzamure Ubu urimo urabiteganya. Muzamure kunyita papa runaka. Papa runaka. Nta n'akazina uzi se keza ku buryo wazakagenderaho wanabyara umwana, yaba umuhungu cyangwa umukobwa? Nzamwita izina cyane. Izina ryawe. Umukobwa tumwita Uwase, Uwase uwa nyina. Usigaye atekereza, umva, sawa. Sawa. Rero Sawa rero. Njyewe ubwo ngubwo nari nzi ko kimeze kwa kundi nyine ugera ku mukobwa ukamureba. Buriya bwari ubwana ubu. Ntabwo guzi ko bwaje. Ngaho gerayo rero ujye gutanga Nsigaye keza. meze nk'imbeba ya kizungu, none nawe uracyavuga. Reka reka. Nkajyana ikaga kwavu. Ndabibona byo waragaye. Sawa, reka mbe ngiye. Amata ni yose. Chéri, naje. Are sha, urapfuye ni. Excuse me, boss. You have a text message. Fata.